ikiganiro munyemerere tugihere muri Rayon Sport kuko nyine ni ikipe nkuru ni ikipe ihora ifite amakuru ni ikipe byanze bikunze biragoye ko ikiganiro ushobora kugikora hatari amakuru muri Rayon Sport biragorana ko umunsi ushobora gushira nta makuru ari muri Rayon Sport Football Club Bob ku munsi wejo hiriwe inkuru yavugaga kuri Hakizimana muhadjiri isinya rye muri ikipe yitwa Rayon Sport Football Club ariko yaba unyirubwite yaba no ruhande rw'ikipe ya Rayon Sport gwarabihakanye eh urabona circulation ziraba ati ari muri chic ari gusinyiramo ibintu hanyuma ngo ibindi birongo ngo bya standard ngo nibyo ari gusinyiramo ibihuha biragenda birakwirakwira mu ma groupe mu WhatsApp kumbuga nkoranyambaga kuri Twitter ariko naje gutangazwa n'akantu mu masasaba ngiye kubona ngo mbona ngo namusanze ngo iramusinyishije ibintu biragenda birakurakura ariko muri version ya y'umuvugizi yatubwiye yange nabonye yandika ko ibyo bintu ari ibihuha no kuvuga kandi rw'ikipe ya Rayon Sport social media zabo ndetse n'ubuvugizi bwabo ntago burabyemeza burabyemeza ko muhadjiri amaze gusinya yewe na muhadjiri ku biganiro giye girana n'ibitangaza makuru bigiye bitandukanye yabihakanye ndasitsimba ko atigeze asinya ko atigeze asinya ikipe ya Rayon Sport ku ruhande rw'ikipe ya Musanze nabo bati twashimuzwe ntago iyo tusinyisha muhadjiri nabo babihakanye ati twashimuzwe twita atari kubona ko bameze nkaho baderanjaga nago ibintu byabo nyine ushobora gusanga ukoresha Twitter yaba ari umuntu ari serie iriya official Twitter account ni yabo icyo ni kimwe icyo kuvuga ngo babahakinze ntago ari byo ahubwo umuntu uyikoresha ntago bamwemera ashobora kuba yakubiseho ibintu yumvishe nk'amakuru avugirwa ahantu mu buyobozi kwibonera ba followers benshi mu buyobozi akahita kubitaho akantu ariko umusore uyikoresha ni umwe muri bagenzi bacu ariko nyine ubuyobozi bavuga ko atari bwo bwari bwatanze ari amakuru mu buryo buri ofisiyeri mu by'ukuri ariko Twitter account yo ni yabo birabyo byari chantage ntabwo twabitindaho ariko igihe hari n'ikideni ndetse na Bob uyu musore banyirubwite baravuga ko atarasinya ariko amakuru nayo akavuga ko uyu musore ibiganiro byabayeho ku munsi wejo ku mugoroba noneho ngo byari ibintu bikomeye cyane biravugwa ariko ntanindi urivugira ubusa ku musozi nk'uko abanyarwanda babivuga nta wamenya wasanga ari kwa guhisha kwanga gutangaza ibintu wenda bitararangira ariko igihe hari icyo nuko ibiganiro hagati ya Rayon Sport na muhadjiri uko byagenda kose bizamenyekana yaba yasinye yaba ari muri procedure zo gusinya uko byagenda kose ntabwo bizarangira nyine tutamenye ikipe yerekejemo niba ari n'igihuha koko tuzabimenya ariko igihe hari nuko ibiganiro byo na muhadjiri nk'uko abyemerera byo biri kuba mu magambo make deni kugira ngo tujye no ku bandi bakinnyi Rayon Sport tujye ku bandi bakinnyi amakuru ahari nuko muhadjiri yamaze gusinyira ikipe Rayon Sport akaba bari bamaze no kumvikana ndetse n'amafaranga yamaze kuyacakirwa ariko Rayon Sport ubu ni ukuvuga ko ifite ibindi ishishe wenda mu bucuruzi bwayo cyangwa se mu ibanga ryabo rikomeye bishobora gutuma idashyira aya makuru ahagaragara ngira usanze niko twavuga ko ikipe nk'ingi yo guza umustari nk'uyu wenda ishobora kuba ati jezi zaza ejo bundi tujye tuzigurije twerekana ko twamuguza abantu bazigura urumva niyo bango Rayon Sport ifite handi kura ishobora kuba yategereje inkunga bivuga ati tuvuye ko yatunaniye muzana amafaranga ibyo nabyo bibaho ni ibintu rero byinshi inyuma y'i transfer ariko igihe ari twese twakonfirma nka Radio Sango Star twebwe nk'abantu bakurikiye ino transfer ishobora kuba yarangiye muhadjiri yamaze gusinyira ikipe Rayon Sport itegereje kuba yabishyira hanze official kuko n'amakuru agera ku ntatazi zacu nuko amafaranga ejo yamaze kuyatransfera kuri banki ya CSS asanzwe abikirizamo yari ya gisirikare yavanye kuri Coche Bank nibyo rero twaba tubabwiye kuri transferi ahubwo Rayon Sport ubu ngubu yamaze kuva kuri transferi ya muhadjiri ko yamaze no kuyiformata mutwe kuri ubu ngubu kubera na condition narimo na condition byanavugwaga muhadjiri yashizeho nyirango zikubwira tafwadi hasadi nuko hari condition muhadjiri bizi ko ari umushuti wande muhadjiri Hakizimana umushuti w'umusore witwa eto useneto kuri ubu ngubu urabizi ko abwiye ko akeneye useneto kandi useneto ntandi kipe arasinyira none ubwo rero ubu harimo no gushakisha eto akaza no kubabwira ati mugeni Fabrice tugomba kuba tumufite mu ikipe urumva ko n'umigeteri mwiza uzagezaho bara urumva hakaza na kondisiyo zo ati sinshaka gutandukana na sugira dushobora kuzakirana muri cyane kugira ngo tugire partenariat izayobora cyane
ibyo rero Rayon Sport ubu ngubu akakanya tuvugana nuko mu masaha ari imbere uza kumva wenda mugena ari gikozwe cyangwa uwitwa Sugira Ernest ari kigezwe kudore ko ubatangiye ibiganiro birambuye n'aba bakinyi Sugira we nukumvikana we bagahita bajya kubwira APR Football Club kandi bimaze kugaragara ko ibintu bya Rayon Sport muno minsi niyo na APR Football Club umugisha ututako abo basore babiri nibo ikipe twa Rayon Sport Football Club ikurikijeho kugeza amagingo ya ngahe nubwo akakanya abanyirubwite batarabitangaza ndavuga uruhande rw'ikipe ya Rayon Sport Football Club ariko ibiganiro bikaba birimbanyije kuko icyari kibaraje inshinga n'uwitwa Hakizimana muhadjiri kubera impamvu zabo tutaribuze kugarukaho bakaba batarashyira hanze amafoto ariko nyirubwite rwose akaba yaramaze gushyira umukono ku masezerano igihari ni iki n'abakinnyi bose beza bashobora gufasha Rayon Sport umuntu yavuga ko gutakaza Kimenyi Yves ukarekipera kwizera Olivier ni remplacement nziza turi kuvugana kubura barutanga kaba ufite abasore mbona umusore utari experimental ariko uramutse ufite uri umusore ba mujyanama ntabwo ari umukinnyi mubi umusore nawe ari kugenda agira experience ukagumana basugira ukagumana bakakure kaza isa isa nawe ntabwo ari umukinnyi mubi nubwo yareragiye muri meforme yararagize meforme mu kuri ufite manase mutatu ukaba ufite Hakizimana muhadjiri bobo ntabwo izaba ari ikipe mbi niwe aramukababonye bose bazatera cyane dore ko ari byo bisigaye cyane ngira ngo Sadi wenda mu yindi nkuru ziri muri Rayon Sport nuko mukanya ikipe ya Gasogi United Sadi igiye guhita urumva yandikira ngo Rayon Sport yibwiye ati agafaranga kacu kasigaye ku mafaranga ya matatu uraka twishyura ubu niyo nkuru igezweho mu kanya ikipe ya Gasogi United ivuga ati mutwishyure ayasigaye itariki yari 20 twumvikanye urabyibuka kuri kontra nyawe giye kubitaho ejo Sadi nuko rero bari mu gutangira bavuga ati mutwishyure itariki n'itariki dore ko twabarengerejeho iminsi ibiri ariko turabona muri mukurenza bishobora kwikubita mu cyumweru ati nimuramuka mutagize umukinnyi turamusubirana mu mubure natwe tumubure ntabwo tubura amafaranga tubasubiza yanyu ngo no gutegereza ndumva yaguzwe miliyoni 10 ngirango Gasogi bayihaye miliyoni 4 na 4 ngirango bava muri miliyoni 6 bagomba gutanga Gasogi igomba kubona imwe na 100 ngaye ndumva ariyo yasigaye na 800 gutyo igomba kuba yacacizwa ku mufuka wayo kugira ngo uno musore matatu bite birangira aho umukinnyi 100% w'ikipe ya Rayon Sport bazaba ufite impande nziza uramutse ufite Manase ukaba ufite Isa Bigirimana ashobora nawe guca ku ruhande ukaba ufite umusore nka Bola Robota bakomeje no kwifuza rwose ukaba ufite Hakizimana muhadjiri ukaba ufite Sugira uracyafite ba Maxime bashobora gusimbura mu by'ukuri ntabwo bazaba bafite ikipe mbi nimba aramuka babonye ntabwo bazaba bafite ikipe mbi mu by'ukuri ufite ba Yves Rugwiro hari inyuma mu by'ukuri ba Samuel baracyabafite nahita ubwo naba yabonetse ibiganiro birarimbanyije nabo bayito ba Bayisengiye Miribura nawe ngo ntibari bakura ya maso ibiganiro birarimbanyije nibiramuka bikundiye ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sport Football Club aba bakinyi bakabagumana nago zaba bafite ikipe mbi bafite n'umuzamusimbura mwiza uzajya simbura gishweka urumva ko ni leo bese uko abantu batayicira gurutega heka ko bizatungurana nikomeza kubona aba bakinyi shaka cyangwa se ninagenda isinyisha aba bakinyi ku mpande cyane nk'aba bataka ndetse na muhadjiri tukaza kumenya uko ibyiwe biza kuba byarangiye uya muhadjiri byarangiye nubwo banyirwe muhadjiri byarangiye rwose nubwo banyirwe bite batarabitangaza ariko muhadjiri byarangiye rwose nubwo wenda bivuga Gasadi kuvuga ko byarangiye kuko na Yannick nuko ibyo batangiye babihakana sibyo bavuga ati reka ko umukinnyi ntaragurishwa urumva rero nibi ngibi turimo dushobora kuba Sadi turi kuvuga ngaha muhadjiri ugasanga nyine byanarangiye kuko amakuru wa mugana Vindani nuko yemeza ko muhadjiri byarangiye ahubwo bamaze gutera intambwe yo kureba abandi basore bakina mu kipe ya Rayon Sport ndumva ngo Sadi makuru ya Rayon Sport nitwayarevaho Nizo update zari ziri muri iyi kipe ya Rubanda nkuko biyita cyangwa se nkuko yitwa mu byukuri nyemerera gato Deni ndetse na Bob duce gato hakurya muri Mevese muri Mukura Victory Sport ubwo tugiye gukomoza kuri za transferi
muri mukura ku munsi wejo nibwo noneho nabo batangaje mu buryo burofisiye ariko nshimi imana Marc Govin uyu musore ukina iburyo inyuma utaragiriye amahirwe na make muri equipe twa Ice Kigali noneho yamaze kwerekeza mu karere ka Huye ubwo ariko ngo bikata byarana bankomezi na bankomezi nabo bisa n'ibyarangiye nubwo batarabitangaza mukura ni ikipe uri kubona ko nyuma yo kugarura iragire ndetse no kuba yaratakaje mukire wayo ni ibintu byahishegesha ariko at least iri kwerekana ko ishaka kuba ari ya mukura n'ubundi igomba kuba ifite abakinnyi byibura baryana izaba ije guhangana pano kuza ijenzekera amakipe y'Ikigali dore ko ari n'imwe mu makipe ashoboriza ikipe za hano twita ko ari ikipe zikomeye So abo basore rero babiri biravugwa ko byarangiye witwa Nshimiyimana Marc Govin we watangajwe kuri Twitter yabo ariko na Nkomiza Alex Denis ngo bishobora kuba byarangiye biri mu nzira nziza urebye ibiganiro ngo aho bigeze naho ngo bari mu kuganira bishobora kuba byarangira uyu munsi amanitse jezi ikipe ya Mukura ndetse nayisubiyemo dore ko ari ikipe yaje ava yagarutse muri APR Football Club avuye mu ikipe ya Mukura bishobora ko rero byamusubiza nyine mu ikipe ya Mukura akaba yakugiramo ibihe byiza ari yagiriyemo akongera kubona ikipe ya APR Football Club gusa undi musore nyine wavugaga ni Marc Govin nago uno mwaka wa sezo aho Michel Rushesha ngo gaziye mu ikipe ya Kigali byamuhiriye cyane yagize agira n'utubazo twimvune yabana nakize ugasanga bombahengetsemo amose hari inyuma rero uyu musore kuba yahisemo kujya mu ikipe ya Mukura twagiye tubona izura abakinnyi ubwo bamuhagira bajyayo uyu Bertrand ajyayo yewe na Alex Yunguyu n'abakiza buse nabona ko ari mu gushaka kuba wakwisubira ukabwa kereka turebe ko Mukura akunda kudibyishimo kuri forme ba Papirega na ba Bedi ya nayo yagiye bafata wenda na Bawonezime ariko nubwo wenda bamwe batahiriwe cyane rero ikipe ya Mukura wabonye ejo bundi kongora giye ngira ngo sadi no musore wagaragaje ko hari urwego rweri yazamuye reba umusore nka Evode bimuhaye ishusho kujya mu ikipe ya Police Football Club ni ikipe murika ni ikipe g'umwanya ugakina rero kuba Marc Govin yagiye asanga na Hassan Rugira yabo yaravuye yagiye mu ikipe ya Kigali nubwo ari mu rubanza avuga ati yari agifite kontara yacu na Hassan akavuga ati imishahara mundimo n'ubukene ari mfite ntibyagombaga gutuma mbura akurya kurya agafaranga ikipe ya Kigali rero kadutegereze turebe ko uno musore azabijyamo ibigehe byiza ako ari ikintu abantu bakwiye kujya bakosora cyane cyane abakinnyi tujya tuvuga ibi bintu by'uburyo amakipe yambura abakinnyi abakinnyi bagahitamo kwigendera ariko bura mu mategeko deni ndetse na Bob akakantu tukumveho neza kuba ekipi kurimo amafaranga ntabwo bisobanuye kwita wifata ukagenda hari uburyo hari procedure isabwa kugira ngo umuntu asese amasezerano deni ntago nyine kuba ekipe runaka itenseri Mukura Kiyovu cyangwa n'indi ikurimo amafaranga cyangwa se na Rayon Sport kuko ejo ndetwarabibonye wenda dufata urugero kuri Rayon Sport abanyamategeko barakubwira ngo ekipe yitwa cyangwa se umukoresha hari ibyo yakugomba gata atubahirije ariko nawe mukoze ntago ubahirije procedure zo kugira gute zo gusesa amasezerano nyine hari cyo bisaba ntago mwaganira iyo minsi 15 warayitanze kuko iminsi 15 iravugwa mu mategeko muneguza z'akazi noneho rifashe amasezerano ugomba kwivuga noneho rifashe uhise ugenda aha aka kantu abakinnyi nabo bajye bagatekerezaho deni nago kuba ekipi kurimo amafaranga cyangwa hari ibyo kugomba bise bisobanura ko uhise ugenda uravuga ukicecekira ukifata ukavuga uti ngenda giye eske waribukije waranditse uributsa vuti bavandimwe mume niba ari recruitment yanjye mwangombaga muyimi cyangwa se niba ari umushahara wanjye mwangombaga muwundi noneho ukajyana za preve nyine nibyo kurega muri federation mpira w'amaguru mu Rwanda ugiye kandi mwaya wowe ibyo warubarimo se cyangwa se ibyo wasabwaga warabikoze urumva ibyo byose rero ako kantu deni abakinnyi bajye bakarebaho gura rugira yabo hasari nawe mevesi kabivuga ko yarakifitiye amasezerano ariko umuvandimwe nawe akavuga ati nubwo nari nyafite